mushobere mwese. Naje aha tuje guhabwa amahugurwa atangwa n'ikigo Irembo, duhawemo amasomo meza cyane aturuhura mu ngendo nyinshi twavunikagamo. Irembo nabonye ryaje gukemura bimwe mu mbogamizi abaturage bajyaga bagira, cyangwa se mu mvune, kugabanya imvune no kugabanya guta umwanya kw'abaturage mu kujya kwaka ibyangombwa. Mu nama twakoze badusobanuriye ibijyanye na serivisi z'Irembo, uburyo umuturage ashobora gufata telefone ye akaka serivisi yibereye iwe mu rugo, ubundi igihe cyagera akajya gufata icyangombwa cye ntatiriwe asiragira umwanya muremure. Urugero kuri kiriya kintu cyo kujya gushaka icyangombwa cy'amavuko cyangwa cyo gusezerana, umuturage yashoboraga kujyayo kabiri bitewe n'urugendo akora ajya ku murenge, akavayo asubira kujya kwishyura kuri banki, bigasaba ko ashobora no gusanga ibiro bifunze batashye akazasubira ejo. Izo ngendo zose nizo cyane cyane dushaka gukuraho. Bizajya bigenda gute rero? Niba icyambere ntabwo uzajya ku muntu wa Tigo Cash gusa kwishyura, ahubwo ushobora no kumwegera kugira ngo ahite agukorera ibintu byose. Serivisi turabona yoroshye bitewe nuko hari abantu benshi bari baratangiye kujya bamenya kubikoresha, cyane cyane nk'abantu bakundaga kuba ari abasoreshwa, bakundaga gukoresha serivisi nabo zo kudekarara bakoresheje telefone. Abansanga rero n'ubu buryo bundi kuba buzakoreshwa n'abaturage bose muri rusange bishobora kutabagora cyane cyane. Ino serivisi ngiye ko mbibona ndabona ifite akamaro gakomeye cyane, izafasha abaturage kuko tutabona ari iterambere rihambaye. Nitumara kugera hanze hariya mu giturage iwacu kubereka serivisi bagiye gukoresha kugira ngo biborohere mu byangombwa basabaga. Kenshi na kenshi dukunze kuba turi kumwe n'abaturage mu manama yose tuzajya dukora, tuzajya tubasobanurira ikiza cy'Irembo, guhabwa serivisi zihuse kandi vuba. Serivisi numva abantu bakeneye cyane nijyanye n'ubutaka. Serivisi twaba twifuza ko zakongerwamo nk'ibyo byemezo byaba bitarakorerwa gahunda n'ibyo byashyirwamo nk'iriya mituweli de sante. Ndabona serivisi ari nziza cyane kuri buri umwe wese yakwihutiraho kuyikoresha. Icyo cyangombwa rero uzajya ku rubuga Irembo, numara kujya ku rubuga Irembo ujye kwishyura kuri Tigo Cash cyangwa se kuri Beka, urangije ubone icyangombwa cyawe. Ibi ngibi rero ni ikoranabuhanga igihugu cy'u Rwanda kirimo kiragenda kinjiramo.